Tuti bakurwa bene data dusangiye uyu murimo wo kuhamagarira abantu kwitegura umwami wacu ugiye kugaruka vuba ndabaramutsa mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo ubuntu n'imbabazi bigumye kubana namwe nizere ko mwagize isabato nziza mukaba tugize muri amasaha tugiye gutangira twatangiye umunsi wa mbere ubwo nkabangira ngo aka kanya twongere dukomeze ku byigwa twatangiye iki kigwa kiri kutwereka igihe cy'urubanza gituma dushobora gusobanukirwa neza n'ibihe cya nyuma turimo bityo natwe tukagira imyiteguro ikwiriye koko nk'uko ijambo ry'Imana ribiduhamagarira muri Amose igice cya 4:12 ko tugomba kwitegura gusanganira umwami wacu mu murimo tugomba guhoza aho intekerezo zacu mu gihe cyose ndetse iyo tuvuga ko tugeze cyo kwitegura uwo mwami wacu ujye kugaruka nibyo nkunze gutsindagira nkunze kugarukaho ko abantu tuba tugomba kumva ko ibyo turi kuvuga ubu ngubu noneho biraho bitandukaniye n'ibyagiye bivugwa mu bihe byatambutse byose kuko igihe byo tugezemo twabonye noneho ibici ibintu biduhamiriza neza birushaho kutwongera umucyo bitwereka aho duhagaze aho tugeze ubwo rero ubwo tugiye gutangira iki kigwa ngo nagira ngo dufate akanya ko kwishyira amaboko y'Imana kugira ngo abamarayika bo mu ijuru batube hafi batwigishe badusobanurire turushaho gusobanukirwa n'igihe cya nyuma turimo ubwo cy'urubanza n'imyiteguro ikwiriye tugomba kuzagira kuko rero nababwiye ko iki kigo kizaba gifite ibice byinshi cyane igice tugiye kugira tugiye gukurikiza igice cya kane igice cya kane tugiye gukurikizaho kugira ngo tugiye kureba ibyerekeranye n'igihe cy'uruba cy'intebe y'imanza izishingwa ibyo tugiye kureberaho mu mwakanya ubwo rero mureke twishyire imbere ye mu maboko y'imana dusebe dusabe abamarayika batube hafi
Data wera mana yacu uhimbazwe uhabwe icyubahiro ni wowe ukwiriye ishimwe ryo muri isi byose turaguhinginga data kugira ngo aka kanya nawe wakire ishimwe tugutura turi gutura nk'abana batoya bafite ibyo bibwira yenda atari byo bireba ibyo atari byo ushima mwami turagusaba kugira ngo twakire uko turi wirengagize intege nkeya zacu wirengagize ibicumuro byacu maze twakire natwe tugirire imishyikirano n'abawe mu ijuru turakwinginze muri aka kanya data ngo abamarayika bawe batube hafi ubwo tugiye kuganira ku ijambo ryawe iri jambo ritwereka igihe cy'urubanza ritwereka ibihe turimo birushaho kudufasha gusobanukirwa n'igihe cya nyuma twagezemo ndakwinginga data kugira ngo ugaburire buri wese ni wowe uzi ibyo buri wese yaba akeneye byamugirira akamaro ngenda ngo ntacyo mbona nabagezaho ahubwo uri mu ijuru data ari wowe ubagaburira uhaze inzara bafite inyota bafite nayo mwami ubahe ibibakwiriye kugira ngo barusheho gushikama mu byera wabahaye aba bene data data batatane mu mpande z'isi bafatanyije natwe muri iki kigwa ari no bazabikurikira mu bihe iri imbere nabo bose data bazabona imigisha kuri wowe nibyo nsaba basabira kandi ibindi wabona byabagirira umumaro data wabongera mu izina ry'umwami Yesu Amen. Aho turi kumwe kuri Facebook ndongera kubaramutsa ubuntu bw'Imana n'imbabazi ugumye kubana namwe n'abanyu bose mukomere kugira mugumye kugira ishyaka kandi mubonere imigisha muri byose ubwo rero mureke tukomeze dutangire ikigwa cyacu nyine turi kurebera hamwe ubwo turi kureba ibyo igice cyatwatamuye dutangireho ubushize tugeze ku gice cya kane ari byo ushaka kongera kutwereka ko hari ibice bitatu byabanje mu gice cya mbere twageragezaga kureba ahantu ukuntu igihe cy'urubanza koko cyari cyaratangajwe twabonye ko igihe cyari cyaratangajwe ndetse mu myaka 1600 mbere y'ivuka rya Kristo noneho uko ibihe bigenda byigira imbere ubuhanuzi bwagendagaho byerekana muri bwa Daniyeli bwabaga buri kuduhamiriza n'ubundi icyo gihe cy'urubanza cyari cyaravuzweho n'ubundi mu murimo Kristo adukorera nk'uko tubona icyo kigwa kibigaragara mu buryo bw'ihema ry'imbonaniro tubona ryatangwaga nk'igisubizo cyo kutuvuga ngo ni gute tuba abakiranutsi ni gute umunyabyaha ashobora kuba umukiranutsi twabonaga uwo murimo Kristo dukorera muri uwo murimo dukorera hari umurimo wa nyuma uheruka werekeranye n'urubanza ubwo murimo w'urugerekeranye n'urubanza rero niwo twagombaga kwibaza ngo uwo murimo wari kuzaba ryari uwo murimo rero kugira ngo tubone neza aho uri twabonye yuko ubuhanuzi bwa Daniyeli bwari bwaratanzwe mu myaka 1600 muri cya gice cya 7 ku murongo waho wa 9 n'uwa 10 batwerekaga ko igihe cy'urubanza cyagombaga kubaho kikazakurikirwa no kugaruka kwa Kristo icyo gihe cy'urubanza nanone kikaba cyarazaga mu gihe cy'ubutegetsi bwa kane mu butegetsi bwagombaga kuzaba kuri iyi si kuva muri kiriya gihe nyine ubwoko bw'Imana bwari muri Babuloni no kuva kuri icyo gihe cy'ubwami bw'i Babuloni hagomba kuzakurikiraho ubwami bune ubwa nyuma aribwo bw'ubwami bw'Abaroma n'ubwami bw'Abaroma aribwo noneho bwagomba kuzakomeza bukazagera ku iherezo maze kuri ubugera ku iherezo twabonaga ko yuko kuri ubwami bwa kane hazabonekamo
agahembe gatoya ko kazaza karwanya by'Imana ndetse kakaba ariko ndumwe kazarangiza amateka y'isi mu ntambara yayiheruka niho none tubwongera tukongera tukayibona muri ibyigwa none kerekeye n'urubanza tukabona ko none ibya ko gahembe gatoya koko kazazengereza isi kazazengereza ubwo abana b'Imana kazaze karwanya by'Imana ubwo twabibonye no kora none ubwo butumwa bwongeye kwibutswa mu myaka ishyiri jana ubwo tubibona mu byahishuwe kuko ari igihe byahishuwe byatangiwe none biza bigiye kongera kuduha umucyo wo kugira ngo twongera kutwibutsa ibyako gahembe gatoya nibyo none twabikona yuko ubutumwa bw'abamarayika batatu ubutumwa bw'amarayika wa gatatu cyane cyane butubwira ibyerekeranye no gutaramya inyamaswa n'igishushanyo cyayo iyo nyamaswa nanone yavugwaga tukasanga tugare none igaragara mu byahishuwe 13 iyo nyamaswa yo mu byahishuwe 13 ariyo nanone ihura n'ibyaka gahembe gatoya tubona muri Daniel ubwo rero none bikaba byose ibyo byose bigenze tubihawe gutyo ni ukugira ngo turusheho gusobanukirwa n'intambara turimo kugira ngo dushobore kubigira dute dushobore kumenya uburyo tugomba kwirwana n'uburyo tugomba gushikama twiye tukamera nka baba bagenzi ba Danieli twabona muri Danieli igice cyawo cya kabiri nako mu gice cyawo cya mu gice cya kane ubwo banze kuramya inyamaswa n'igishushanyo cyayo nakubwo ubwo banze gupfukamira ikibumbano cyari cyakozwe bemera kuba bapfa bemera kuba bashyirwa mu mureho w'itanura kugira ngo bagire izo mbaraga nuko byagendaga bite nuko ari umyiteguro bagomba kuba barakoze iyo myiteguro ikaba nanone natwe mu gihe nk'iki kiduhamagarirwamo kugira ngo dushobore kugira dute kushikama ku byera by'Imana yaduhaye kugira ngo tugire ibyiringiro bihamye ibyiringiro byatuma natwe dushobora kuba twakwemera kurenganirizwa ijambo ry'Imana bityo tugahangana n'ako gahembe gatoya muri make tugiye kongera turebe noneho icyo ijambo ry'Imana riduhamiriza kuri ibyo mbaze kubereka by'ukuntu iyo ntambara n'umuri tuyirimo igice cya kane rero kiratwereka iby'intebe z'urubanza iyo intebe y'urubanza ubushize nari nabwiye ko twagombye guhita tureba kubita ibitabo bibumburwa ariko nasanze ko icyo kigo cyaba kirekire cyane ahubwo intebe y'urubanza tuyire mu kwayo noneho ibyo ibitabo bizabumbye tuzabireba by'ibitabo bibumburwa tuzabireba ubu tujye kureba iyo ntebe y'urubanza ishingwa iyo ariyo n'uburyo ishingwa mbere ariko y'ibyo reka ubwo yenda kwa kundi bisanzwe mbahe dufata turebe mbahe amashusho mushobora namwe kuzifashisha muri kuganira na bagenzi banyu nabo muri hamwe bari hafi yanyu mubereka ibi byose nayo kuko ikigo tukiga gutya ni ukugira ngo namwe mushobore kuzagihawa muri kumwe mushobore kuyitanga umucyo nawe ugere ku bandi ubwo iyo amashusho mbibwira ko yajya abafasha namwe mukarushaho gusobanukirwa kugira ngo mushobore kubisobanura n'abandi reka noneho abari kuri Zoom bishyire ku byo nkora kuri Zoom kugira ngo nimara gukora enregistrement ngo nzahita namwohereza kuri Facebook abari kuri Facebook namwe mwite bibona mushobore kuzabikoresha reka rero ariko tubikora nk'uko bisanzwe ibi rero nuko ndi kurushaho kubibereka nuko icyo gihe cy'urubanza akagenzuzi ubwo twabibonye harabaho igihe icyo gihe cy'urubanza nongera kubibutsa abafite intambara ikomeye ni ku gice cya 28 nicyo tuzarusha kugenda twimbika ariko ubu ntabwo twagitangira neza ubu turacyari mu ntangiriro zacyo ariko ubundi twigira imbere nicyo kizarusha kugenda kiduha ubundi busobanuro yenda abashaka abashoboye ubu ngubu bashobora gutangira nabo kubisoma rwose bakaba bigira barushaho gusobanukirwa ku buryo tuzaba turi no kongera kubyiga bizajya biba ari uburyo bwo gusubiramo kugira ngo birusheho gutsindagira ibyo bari bashoboye kubwira ibi rero by'intebe y'urubanza intebe y'urubanza ishingwa ubwo ni kitwereka cyagiye nyine n'ubwo cyari cyaravuzweho kuyoreza hazabagiye cy'urubanza muri
umurimo wa marayika wa gatatu ni igihe Satani aba yakajije umurego impamvu mvuga ngo ni igihe Satani aba yakajije umurego twibuke yuko muri cya gihe mu gihe tubwirwa cya nyuma ibyako gahembe gatoya kazaba kari kurugira gate kazaba kari kurwanya iby'Imana nkuko twabibonye muri Daniyeli igice cya karindwi umurongo wa 25 ndetse no mu gice cya 8 ku murongo waho wa 10 na 11 ongera kutwibutsa yuko kurwanya ibyera by'Imana ndetse no mu gice cya 11 nabo ongera kubitwereka yuko akagahemeka ko kaza karwanya iby'Imana ni ukuvuga ngo kukomeza icyo gihe cyako cyose kazaba kari kurwanya iby'Imana kandi ndongera mbibutse yuko uko kurwanya iby'Imana ntabwo karwanya kumukarwanya ku buryo bw'umugaragaro kiyerekanye ko kari ahubwo kabishyira mu buryo bwo gutera urujijo nkuko batubwira ngo Satani igira nka marayika w'umucyo nabyo abikoresha mu buryo atera urujijo cyangwa se icyo twita urudubi urwo rudubi rukaza ruza mu nyigisho zipfuye inyigisho ziterekeza abantu kuri uwo murimo wo kwihana no kugirana isano na Kristo maze no kwitegura imbere no kwitegura urubanza ibyo ngibyo nibyo batwereka ko inyigisho z'ibinyoma zariko zicyeshenga zidaha abantu ibyiringiro nyabyo izo nyigisho nyine nizo ziza muri mikorere ya Satani none muri mikorere ya Satani nabatwara ko umurimo wa marayika wa gatatu uzaza nyine mu gihe Satani no yakajije umurego ari kurushaho gukora cyane reka twurebe icyo amagambo umujakazi w'Imana yabonye atubwira mu bunza ari kuzibanze kuri page ya 109 umurongo kuri 109 ikwisubi yaho ya kabiri aratubwira ko yeretswe ko ukuboko gukomeye k'umwanzi kuramburiwe kurwanya umurimo w'Imana kandi ubufasha n'imbaraga by'umuntu wese ukunda umurimo wo kwamamaza ukuri bikwiriye gushyirwa hamwe abo bantu bakwiriye kugaragaza ko babyitayeho cyane kugira ngo bakomeze amaboko y'abamamaza ukuri bityo kubwo kuba maso badakebakeba bazabasha kwirukana umwanzi Satani bose bakwiriye kugaragara hamwe nk'umuntu umwe bashyize hamwe mu murimo imbaraga zose z'ubugingo zikwiriye gukanguka igikorwa kigomba gukorwa vuba vuba aha ngaha turi kubona yuko ubwo Satani turi kubona yuko ubwo Satani ahagurikijwe no kurwanya umurimo w'Imana ni naho nanone abantu b'Imana bagomba kugira bate nabo bagomba gushyira hamwe bakagira imbaraga zabo bakazihuza bakumva ko bakagira ishyaka ryo kuharanira ibyera by'Imana maze koko bagarushaho gukora umurimo w'Imana uko bikwiriye ibyo ngibyo ni umuhamagaro duhabwa wo kugira ngo uwo mwanzi Satani nawe ye kwifatira isi yose ndetse n'abayirimo abana b'icyarekera ndetse n'abana b'Imana bagahumuka bakagira umwanya wo kumva ko bagomba guharanira ibyera by'Imana ndetse bakagira iryo shyaka kuba bakita ku murimo bahamagarirwa hari akantu gatoya nanone numva nshatse gukosora
anze banze nka shire kugira ngo abantu mushobe kuko abara mwese bose donc ni hoho tujya kuvuga ko twese dukwire guhagarara hamwe nk'umuntu umwe dushyize hamwe mu murimo abi es bino no tugerageza kureba ibiri ko aho ngubu mbese abakristo bahagaze hamwe nk'abarwanu koko bahagarariye ukuri ku ijambo ry'Imana cyangwa se ahubwo bari turi muri kigiye nyine cy'intambara cy'urujijo ubwo Satani agerageza kutera urujijo hose ndetse n'itorero ryari rihagaze mu kuri ijambo ry'Imana naho kugira ngo barushe gufatanyiriza hamwe ngo bamamaze ubutumwa bwa nyuma buheruka naho ugasanga ubona ari intambara none ugasanga ngo tugiye kugwa muri cya gihe igihe Imana marayika yabwiraga Yeremiya ni ku gice cya gatanu amubwira ati zenguruka muri Yerusalemu nzima yose urebe niba hari umuntu umwe nibura umwe wubaha Imana icyo gihe cyo bitwereka yuko ngo mu gihe cyo kuzgarwa kwa Kristo wazasanga hariho urujijo rwinshi cyane azasanga abantu barataye ukuri niho amagambo tubona muri Mateyo igice cya 25 ndumva niba nibuka neza ashobora kuba umurongo wa 18 aho batubwira ngo mbese Kristo nazgaruka azasanga kwizera gukiri mu isi reka mbihamye neza ari umurongo niba ari byo koko numva ari Matayo 20 nako niruka nibeshye Luka ni muri Luka aho tubwira ngo mbese umwana w'umuntu nagaruka azasanga kwizera kukiri mu isi ibyo ngibyo bikadufasha ndi bakore Luka igice cya 18 kanibuka neza ntabwo ndi umurongo ndi kwibuka neza niba ari huri koko ariko ndi bakore muri Luka ni Luka igice cya 18 umurongo waho 8 muri Luka igice cya 18 umurongo wa 8 batubwira ngo mbese umwana w'umuntu nagaruka azasanga kwizera gukiri mu isi niho ngingara batwereka yuko Satani muri kijyanye yo gutera urujijo yahagurukiye kurwanya umurimo w'Imana niho uwo murimo wa marayika wa gatatu nanone ugomba kuba wakize ugomba kuba uriho ingufu cyane tubona yuko aho niho batubwira ko umujakazi w'Imana nayo yeretswe ko urubanza nyine rwari rugamije kugaragaza amatsinda abiri aratubwira ko yeretswe nanone ko marayika wa gatatu umumarayika wagendanaga iruhande wamugendera iruhande yaravuze ati umurimo uteye ubwoba inshingano ye n'icyubahiro aya magambo nigize kuba basoma ubushize n'ubushatse kurasubiramo ngo ni umumarayika ugomba gutandukanya ingano n'urukungu maze agahambira ingano zijya mu kigega cyo mu ijuru ibi ni byo bikwiriye gutwara ubwenge bwabo bwose ndetse n'intekerezo zose uwo mumarayika wa gatatu uri kutubwira iby'urubanza ndetse akaba ari gukora muri icyo gihe Satani nawe yahagurukiye kurwanya umurimo w'Imana atera urujijo uwo mumarayika wa gatatu nawe ikindi mu nshingano afite nuko azaba agiye gutandukanya urukungu n'amasaka cyangwa se gutandukanya ingano n'urukungu noneho hakagaragara ibihane nanone bibiri kuko twebuye mu kigo cyabanje yuko ubutumwa bwiza n'ubundi bugenda buryo cyose bugaragaza ibihande bibiri ahangana ho hazaba hagiye kuba itandukaniro ry'abantu babiri
none twibuka kwa muri monone wa marika wa gatatu uzu tubwira ibyerekeranye n'iki uzu tuereka ibyerekeranye na kintu nanone cyo kuramya batubwira ko tutagomba kugera dute tutagomba kuramya inyamaswa n'igishanyo cyayo no mugi igice cya gatatu nakura marika wa gatatu tubona mu byahishwe 14 aza twihanangiza kutaramya iyo nyamaswa inyamaswa yihe inyamaswa nanone iri mu byahishwe 13 tujye kubibara mu mwanya warakubwo ubutumwa bwa marayika wa gatatu nibwo batubwira ko ngo marayika wundi wa gatatu akurikiraho avuga ijwi rirenga ati umuntu naramya ya nyamaswa n'igishushanyo cyayo agashyirwaho ikimenyetso cyayo mu ruhanga rwe cyangwa mu kiganza uwo ni uzanywa ku nzoga ariyo mujinya w'Imana yiteguwe idafunguwemo amazi mu gacuma k'umujinya wayo kandi azababazwa n'umurimo n'umuriro n'amazuku imbere y'abamarayika bera n'imbere y'umwana w'intama umwotsi wo kubabazwa kwabo ucuba iteka ryose ntibaruhuka ku manywa na nijoro abaramya ya nyamaswa n'igishushanyo cyayo umuntu wese ushyirwaho ikimenyetso cy'izina ryayo aho niho kwihangana kw'abera kuri bitondera amategeko y'Imana bakagira kwizera nk'uko Yesu ubutumwa bwa marayika wa gatatu butwihanangiriza kutaramya inyamaswa n'igishushanyo cyayo baratwereka noneho abo bazaramya inyamaswa n'igishushanyo cyayo n'ingaruka bazahura nazo ko nabwo bizaba bibaremereye cyane kuko impamvu ikintu ushatse kugitsindagira hari igihe akenshi iyo twiga cyangwa twigisha dukunze kwireba ibitureba gusa tukumva ko ngo hazari mu gihe izari ibihe bikomeye bya nyuma ndetse ko abana b'Imana bazarenganywa ariko abo ngabo bazahagarara bagashikama abo bazabagize iryo tsinda rizaba rikwiriye kuraganwa na Kristo abo ngabo ngo baragutuga ko barahiriwe kuko abo ngabo nibura bo hari n'ubufasha bahabwa hari ubufasha bemerewe nk'uko byabaye kuri bariya bagenzi ba Danieli ubwo bari bashyizwe mu itanura twabonye yuko bari abantu batigize bashya ahubwo marayika yarabaye hafi arabakiza ariko n'ubundi hari abantu rero twagiye tubona bagiye barenganywa nk'intumwa za Kristo ariko bose nibyo byabaga gutyo twabonye ko ako karengane kabaga kagiye kumusemburo wo kugira ngo ahubwo abandi babashobore kuba baki nabwo byabaga buri ku mugambi w'Imana ariko ibyo ngibyo ntabwo ari byo bihabaje gukora tubwira ngo dutinye abicumubiri ariko nako ntitugatinye abicumubiri kandi badafite kugira icyo bagira bate batwara kuba ubugingo bwacu ahubwo noneho tugomba gutinya uwo wakwica umubiri kandi akica n'ubugingo byose bikaranye ahero baratwereka yuko noneho abo ngabo bazaba bashyize ikimenyetso cy'inyamaswa abo bazaba batitondeye umuburo utangwa ibyahishwe wa marayika wa gatatu abo ngabo iteka rizaba riciwe kuri bo rizabacirwa kuri bo n'ako kaga bazaba bagiye guhura nako ndagira ngo ntakomeje no kubijyaho cyane twazaza tuzagira tuzabigaruka kuko tuzareba ibyago birindwi nanone bizagwirira aba bantu bazabagize bate bazaba baramije inyamaswa n'igishushanyo cyayo urumva ko ibyo ntabwo bizabyoroshya kuko tuje tugomba kumenya n'uko tutagomba gukora ntabwo twagombye kubibamo kubera ubwoba oya ahubwo ijambo ry'Imana ritwereka ijuru tugomba guharanira tugomba kwishimira kugarageramo kuko ni kurigeramo none nayo nibyo agaciro kenshi ariko tukagomba kumenya ko hari ikuzimu tugomba kwirinda ibyo nibyo bintu bibiri byangombwa birebana n'ayo matsinda abiri nuko rero umumarayika wa gatatu aratwihanangiriza kugira ati kutaramya inyamaswa n'igishushanyo cyayo noneho bakatubu twibaza ngo ninde noneho utazaramya inyamaswa kandi mbese iyo nyamaswa ni iyihe mu byahishwe 13 ku murongo waho wa 8 niho baduhawe umurongo neza ariko tubaza turebe iyi mirongo ya mbere ibanza niho batubwira ko ngo ku gice cyaho cya 13 y'umurongo wa mbere
Yohana ngo agihagarara ku musenyi wo ku nyanja ngo yagiye kubona abona inyamaswa iva mu nyanja ifite amahembe icumi n'imitwe irindwi. Ku mahembe yayo hariho ibisigo cumi, ibisingo icumi, no ku mitwe yayo hariho amazina yo gutuka Imana. Ari kubona inyamaswa ivuye mu nyanja, ariko icyo nshaka gutsindagira ngo ibyo ntabwo tubi kugira ngo ntabwo ari byo tubitindaho cyane, agenda hazaboneka ikigwa gihaki kirambuye kirundi inyamaswa cumi na gatatu zuzayiga zisobanukirwe neza. Ariko icyo nshaka gutsindagira mwumve ko hari hari iki, hari hari ikintu cyo gutuka Imana. Twibuke ibyo twabonye by'akagahembe gatoya. Ahangaha bari kutuvuga ko inyamaswa nayo izabiri kugira ate izabiri ibyo ivuga ibyo gutuka Imana. Ariko na karagahembe gatoya twabonye ku munota ryinshi cya karindwi twabonye ko nabwo kakagize gate karwanyije abera b'Imana kandi ibyo kakora byose byo gutuka Imana. Kuko rero tubona muri Daniyeli cyane cya munani ku murongo wa cumi n'umwe nubaraho nanone batwereka ko ngo kabaga kari gutuka iby'Imana. No ku murongo wa cumi na gatatu Daniyeli we yabibonye aravuga ngo reko se Mana ibyo bizageza ryari. Nibwo yabwirwaga igisubizo avuga ngo imyaka iminsi ibihumbi magana abiri na mirongo itatu uko bucya bukira cyangwa se uko bwije bugacya, iyo minsi ibihumbi bibiri magana atatu irangiye ngo ubuturo bwera buzezwa. Niho cya kigonyo kiriho n'iby'imyaka ibihumbi bibiri magana atatu twabibonye cyari gifite ikizi cyagomba kurangira ryari no kuri iki gihe cy'igihe iki gihe cy'urubanza gitangiye. Niho ibyo twabonye ko Daniyeli we nubwo yashatse kugira ngo ajye mu busobanuro ahabwe ubusobanuro bwimbitse, marayika aramubwiye ngo Daniyeli wumve igitabo gifatanyije ikimenyetso, kuko ngo ibyo ntabwo ari byo mu gihe cyawe ahubwo ni byo mu gihe cya nyuma cyangwa se ari mu gihe cya nyuma. Nuko rero turi kubona yuko ngo ako gahembe kagomba kugira ati kari gutuka Imana. Iyo nyamaswa nabonye batubwira ko ngo yasaga n'ingwe, ndagira ngo niba twibukiranyije n'inyamaswa twize muri Daniyeli igice cyawo cya karindwi batubwira inyamaswa enye. Iyi nyamaswa batubwiye ahangaha ngo yasaga n'ingwe, iyo nyamaswa ngo yabonye yasaga n'ingwe. Iyo twabonye uko ingwe yarebanaga n'inyamaswa ya gatatu, inyamaswa ya gatatu yarebanaga n'ubwami bw'Ubugiriki, ngo amajanja yayo yasaga n'aya ruko cyangwa se idubu. Ibyo ngibyo twabonye ari byo birebana na uriya bwami bw'Abamedi n'Abaperesi. Iyo nyamaswa ari inyamaswa ya kabiri, none bakatubwira ko ngo akanwa kayo kasaga n'ak'intare. Twibuke yuko nanone intare twabonye yuko ari yari ifite ubwami, nayo yaregeranywaga n'ubwami bwa mbere. Iyo yariwaga n'inyamaswa ya mbere yaregeranyaga ubwami bw'i Babuloni. Iyo dukurikije uko muri za nyamaswa twazize, ni ukuvuga ngo ahangaha turi kubona ko inyamaswa yo mu byacu cumi na gatatu nayo ifite ibimenyetso biri bihura n'ibyo izo nyamaswa enye arizo nyamaswa yigeze zirebana n'ubwo bwami bwabanjirije amateka bwaranze amateka y'isi wabigenda dukire ku iherezo. Numva ahangaha batweretse guhera ku nyamaswa ya gatatu, iya kane ntabwo ahangaha bayisohoye tubwiraho. Ariko noneho bakatubwira ngo ni uko mbona bakatubwira ko ngo cya kiyoka kiyiha imbaraga zacyo. Ikiyoka ariyo Satani, ngo kiyiha imbaraga zacyo n'intebe zacyo y'ubwami n'ubutware bukomeye. Nuko mbona umwe mu mitwe yayo usa n'ukomeretse uruguma rwica, ariko urwo ruguma rwawishe rurakira. Iyo nyamaswa irakomeye ku ruguma, ariko noneho urwo ruguma rurakira. Abari mu isi yose bakurikira iyo nyamaswa bayitangarira. Nyuma yo kwimaze gukira urwo ruguma rwayo
abari mu isi yose nabo bakomeje no kwitangarira cyane noneho katugara ko ngo no kwitangarira iyo nyamaswa yahawe imbaraga n'ikiyoka igahabwa n'ubwami bw'ikiyoka n'ubutware bw'icyo kiyoka abantu benshi uko barayitangariye noneho bakatubwira ku murongo wa kane bakatubwira ngo abo bose bayitangariye barayiramya baramya icyo kiyoka kuko cyahaye iyo nyamaswa ubutware bwacyo baramya n'iyo nyamaswa bati ninduhwanye n'iyi nyamaswa kandi ndubasha kuyirwanya abantu baramije ikiyoka nubwo icyo kiyoka batakirebaga ariko noneho baramye iki baramye iyo nyamaswa yatanze ububasha bwayo bwose igatanga ubwami bwayo ikaba yatanze n'imbaraga zayo icyo kiyoka cyatanze imbaraga zacyo gitanga n'intebe yacyo y'ubwami gitanga n'ubutware bukomeye bubiha inyamaswa ariko noneho bagiye baramyaga ya nyamaswa babaga bari kugira bate bari kuramya cya kiyoka n'ubundi cyo kuvuga satani nkuko tubibona ko tubibona muri mu byahishuwe na none igice cya 12 umurongo wa 7 ukuri icyo kiyoka cya aricyo satani cyatangije intambara mu ijuru abatanditswe mu gitabo cy'ubugingo bazayiramya abo bose bari kuyitangarira no gutangarira icyo kinyamaswa abo bose bavuga ngo n'uruhwagi nayo abo ngabo hari ikintu cyose bahuriyeho abantu nuko batanditswe nuko amazina yabo atanditswe mu gitabo cy'ubugingo tuzabirebaho neza mu kigo kizakurikira ubwo ibitabo bizabumburwa ubwo tuzara ku kigo kirebana n'ibitabo bibumburwa niho tuzahita tubona neza iby'aya mazina atari mu gitabo cy'ubugingo niho batubwira ko neza yuko ku murongo wa 5 ya nyamaswa ihabwa akanwa kavuga ibikomeye n'ibyo gutuka imana ihabwa no kugwa no kurama ngo imare amezi 42 twabihwanye n'imyaka igihumbi nako bihwanye n'iminsi igihumbi 260 iyo minsi igihumbi 260 niyo nanone twavuga ko ihwanye n'imyaka 3 ibyo ngibyo twumva twari twarabibonyeho iyo myaka igihumbi 260 twabonye ko kwibara kwayo uhera muri 538 ubwo ubupapa bwahabwaga ubutegetsi bwo kuyobora isi muri mu buryo bwose mu buryo bwa politiki kuko mu mwaka wa 538 bwari bwarahawe ubutegetsi bwo kuyobora isi mu by'iyobokamana noneho muri 538 ubupapa buhita buyobora isi mu buryo bwa politiki kuva muri icyo gihe iyo twifashe ari amezi 42 aribyo hanyerera imyaka 1260 bihita biza bikaduha umwaka w'igihumbi 1798 aribwo twabonye yuko kuva icyo gihe twinjiye mu gihe cy'umudendezo akarengane ubwo butegetsi bwose bwari icyo gihe bwahise bugira bute burambikwa hasi kuko Napoleon yohereje General Berthier kubera agasuzuguro kubera arrogance ya papa yari afite Napoleon avuga ati nibyo ntabwo nabyihanganira yohereza General Berthier aragenda afata papa Pio wa 4 wari uri Roma amuvanayo bamuzana mu Bufaransa amufungira i Valence ubwo niho yaje kugwa kuva icyo gihe ntabwo ubutegetsi bwo kwishyira hejuru bwo kuba bwarenganye n'abana b'Imana byahise bihagarara aho ngaho twinjira muri cya gihe cy'umudendezo ari cya gihe n'ubundi twabonye ko cyari igihe cya nyuma cyari cyaravuzwe n'ubuhanuzi icyo gihe cya nyuma tukigezemo cyo kugira ngo noneho
tugira umudendezo wo kugira kugira ngo n'abantu bongere bagire bate basubire ku ijambo ry'Imana ariho twabonye uko aricyo gihe igihe cyo gihe none hatangiye abantu bahaha bajura mu cy'ubugorozi watubye abantu bashaka gusobanukirwa n'ibyahishuwe no gukuru no kugira gusobanukirwa n'ibindi bice bya Daniel bitari byarasobanutse byo kugira ngo bashobore gusobanukirwa n'iki gihe cyanyuma tugezemo n'ubutumwa bujyanye n'igihe cyanyuma tugezemo cyo gutegura ubwoko bw'Imana n'ubugomba kwiteguza isi kwakira Kristo agarutse. Ihangane batwereka yuko ngo abari mu isi yose ku murongo wa karindwi batuvuga ngo ihabwa kurwanya abera no kubanesha, ihabwa no gutwara imiryango yose n'amoko yose n'indimi zose n'amahanga yose. Abari mu isi bose bazayiramya, umuntu wese izina rye ritanditswe mu gitabo cy'ubugingo cy'umwana w'intama watambwe uhereye ku kuremwa kw'isi. Abo bose batari mu gitabo cy'umwana w'intama, abatari abo ngabo bose badafitanye isano na Kristo, wa wundi wa igitabo cyacu akagerwa noneho agera ku ntambwe ya kabiri yo kuba ikigwa kitwereka intambwe ya kabiri agomba kuba umutambyi, none akajya ku ntambwe ya gatatu akaba ageze ubwo abo umutambyi mukuru aho atari kuburanira abana b'Imana. Abo bose abatafitanye isano n'uwo mucunguzi, n'uwo mucunguzi twahawe we nzira y'agakiza kacu, we dufitemo gukiriramo wenyine, abo bose abatari muri icyo gitabo cy'ubugingo, abo bose bazaramya inyamaswa. Ni ukuvuga ngo baramya inyamaswa n'iteka ryabo rizaba baryihitiyemo, nguko ariko byose tubenye niho turi kubona ko ngo ubu butumwa bubereyeho kugira ngo bwereke abantu ku buryo bugaragara, bubereke izo nzira ebyiri maze asigaye nawe yihitiremo iyo bashaka kugendamo. Ibyanditswe abadongo batanditswe mu gitabo cy'ubugingo bazayeramya iyo nyamaswa, niko ijambo ry'Imana ritweretse. Ibinyihangane abatwara turi kumwe ntabwo nagezaho, nibagirwa kongera kubaha kubapartajare ekran. Partager ekran. Oui. Avatar de tuer. Abatanditswe mu gitabo cy'ubugingo ubwo tumaze kwibona abo ngabo bazagira bate bazaramya ya nyamaswa. Ubutumwa bwa marayika wa gatatu butangaza urubanza bukabuza abantu kuramya inyamaswa n'igishushanyo cyayo. Twabibonye ko ziriya nyamaswa enye zivugwa muri Daniyeli igice cya karindwi arizo zongera tukaba tukubona ko ziri kugarukwaho mu byahishuwe cya gice cya cumi na gatatu kuri uwo murongo wa kabiri. Icyo twabona gikomeye cyane ni uko batwereka ko ziriya nyamaswa zivugwa mu byahishuwe cumi na gatatu, iriya nyamaswa ivugwa mu byahishuwe cumi na gatatu ifite ibimenyetso bihura n'inyamaswa twabonye ziriya zo muri Daniyeli igice cya karindwi. Ariko none batwereka ko ubutegetsi bugaragazwa n'izi nyamaswa butugaragariza amateka y'iyi si. Iyi si iri gushyira iherezo, iyo tuvuga iherezo ni igihe cy'irangira ry'imbabazi, la fin du temps de grâce. Birakwiye ko iyi si nyine ihabwa umuburo wa nyuma, ari bwo butumwa
bw'amarika wa gatatu ubwo butumwa none burebana n'iby'urubanza kugira ngo abantu basobanukirwe n'umwanzuro nawo ubwabo bagomba gufata bagomba kubugira igihande bagomba guhagararamo niho none tubona yuko Daniel yaherekwaga ziriya nyamaswa inyamaswa ntabwo nakongera ntabwo twafata umwanya wo kongera kubisubiramo nuko uko izo nyamaswa uko ari enye zo mu rwohanuzi bwa Daniel ari zo nyine twongera tukabona zo zivugwaho muri iyo nyamaswa ya tujye mu gihe cumi na gatatu iyo nyamaswa yo mu gihe cumi na gatatu nk'uko twayibonye turabona ko igenda yerekeza kuri ka gahembe gatoya kuko ibyo ibivugwaho byo kuri iyo nyamaswa yo mu gihe cumi na gatatu iyo nyamaswa tutagomba kuramya niyo nanone turabona ko ihura n'iki na ka gahembe gatoya ko muri Daniel nk'uko n'ubundi ubuhanuzi bwa Daniel igice cya karindwi cyatwerekaga iyo nyamaswa ya kane iyo nyamaswa ya kane igomba kurangiza amateka ariko muri uko kurangiza amateka batwereka yuko agahembe kayo gatoya kazava muri amahembe icumi nanone yavuye kuri iyo nyamaswa iyo nyamaswa ako gahembe gatoya ariko kazarangiza amateka y'isi urumva rero none turumva ko nta tandukaniro rindi ariko kuko iyo nyamaswa ntabwo yaba ari yindi yagombye kuza ahubwo ni ka gahembe gatoya n'ubundi kazaba kari kuri iyo nyamaswa ya kane ariko akaba ariko akagomba kugira gate ariko agomba kurangiza amateka ni ukuvuga ngo ibyahishwe cumi na gatatu biza guhura neza n'iriya nyamaswa ya kane ariyo uri kurangiza amateka muri iyo nyamaswa ya kane niho harimo kari agahembe gatoya iyo nyamaswa ya kane ifite amahembe icumi ariko muri amahembe icumi hakabonekamo agahembe gatoya ariko gahita kagira gate gafite ubwo butegetsi bwose ariko karangiza amateka y'isi ari umuntu waho gatandukaniye n'izo nyamaswa zindi zo ko kakazaba kari gutuka imana ibyera by'imana karwanya n'abyera b'imana murumva ko aho turi byose murabona ko biri guhura neza ntabwo ibice twakurutinda tubisoba cyane kuko bitwara bibonye gusa nuko tugera kuri Daniyeli murongo wa kane batwereka imibereho y'izo nyamaswa bakaduha ubusobanuro bwazo ku buryo bwimbitse noneho twagera ku gice cyaho cya karindwi niho bakatubwira yuko iyo nyamaswa ya nyuma igomba iteye amatsiko nyine itera amatsiko kubera ko n'ubundi ibigenda ituganisha he ituma turushaho gusobanukira bya ka gahembe gatoya ni ukuvuga ngo ayo matsiko turi kubona cyangwa turi kwerekwa natuganisha kugira ngo dusobanukirwe neza n'ibya ka gahembe gatoya ko karangiza amateka y'isi noneho muri bya gihe twabonye yuko ubutumwa bw'amarayika wa gatatu buza muri kiriya gihe gikomeye igihe urujijo ruzarushaho kuba rwinshi igihe abantu bari kwibaza batashobora batazaba bahagaze kuri ya magambo twabonye muri Luka igice cya cumi n'umunani umurongo wa munani aho igihe kizaba kigeze yuko kwizera kuzaba kutagaragara nk'uko no muri amagambo n'ubundi muri Yeremiya igira igice cyabo cya gatanu umurongo wa mbere batubwira nanone ngo mbese ubwana ngo zenguruka muri Yerusalemu urebe niba hari umuntu n'ubu ari nibura umwe wubaha Imana nicyo gihe turimo bene data n'ubu ngubu bigaragara ko twabaye mu kintu cy'urujijo ku buryo n'ubu ngubu wari ushaka gusobanukirwa n'itorero ry'imana biragoye kugira ngo abe yavuga ati iryo torero ry'imana riri hehe ariko kubera ko n'ubundi abigisha cyangwa se amateraniro tujyamo cyangwa aho tuba turi ibyo ko nk'uko bidashobora kuzadukiza ahubwo ko ikizadukiza ari isano buri wese agirana n'imana kandi iyo sano ikaba ari izaba iri mu ijambo ry'imana ni ukuvuga ngo icyo duhamagarirwa nyacyo gikwiriye ni uko abantu bose abantu bagombye gufata ijambo ry'imana bakagirira ibyabo iryo jambo noneho rikagira umwanya wo gushungura intekerezo zacu noneho tugasigarana iki tugasigarana intekerezo nzima ziduha amahame meza mazima ayobora ubugingo bwacu kugira ngo n'icyo gihe cy'urubanza tugaragare ko twagerageje dufitanye isano n'imana koko dufite ikintu cyo gutinya imana tujya kwanga ikibi tugakundikiza dukoreza nk'aho kuri umurongo wa mu gice cyawo cya karindwi kuri uyu murongo wa cumi ndubare wenda wagombye ku murongo wa cyenda niho batwereka
yuko igihe intebe y'ubwazi ubwami zari zigeze igihe cyo gushingwa noneho hakaba twereka yuko abantu benshi cyane uburere bari bahagaze ku murongo wa cumi batwereka ko hari hari abantu benshi cyane inzovu inshuro inzovu bari bamuha bari bahagaze imbere y'imanza nuko imanza zirashingwa ibitabo birabumburwa ni ukuvuga ngo n'ibyo bitabo bibumbuwe nuko hari ikintu kigomba gusomwa muri ibyo bitabo nuko n'ibyo bitabo hari uburyo byanditswemo handikwamo iki ibyo dukora byose imibereho yacu buri munsi yose igomba iba yanditswe byose biba byanditswe nta kantu na kamwe kaba kabaye gashobora kuba kasimbuka ibyo tuzarushaho kubibona mu bihe biri nuko tuzarushaho kugenda twigira imbere mu byigwa tuzarushaho gusobanukirwa neza n'icyo kintu n'ibyo bintu byandikwa icyo impamvu zabyo aba byandika n'impande ariko iyo tuzi nuko ngo abamarayika bo mu ijuru ba bandi bari tuvuga nkuko buri wese abafite marayika bagendana udashobora akantu kose kaba kanditswe ibyo twagombye kubona tubitekereza yuko ngo hari ahantu ibyo dutekereza ibyo dukora byose hari ahantu biba byanditswe ku murongo waho wa cumi n'umwe niho batwereka hari ikintu gikomeye cyane ngo nuko uwo mwanya Yohana tugura ko yarangariye ijwi rya hembe ryavugaga amagambo akomeye ngo akomeza kwitegereza aho ya nyamaswa yiciwe umubiri wayo ukarimburwa ugatabwa mu muriro igatwikwa noneho ngo za nyamaswa zindi zikanyagwa z'ubutware bwazo ariko zikarekerwa ubugingo bwazo kugira ngo zimare igihe zategekewe kumara ntabwo aha ngaha ntakwiriwe tujya ku busobanuro bwimbitse cyane ibyo tugaragara aha ngaha ni uko gusa izo nyama icyo gihe cy'iteka ryari gucibwa ya nyamaswa ijya komerekaga uruguma rwayo rwayishe icyo gihe noneho yahubwa kuzagira ikiganiro gakira ariko nibura nta bushobozi bundi ifite ariko n'izi nyamaswa zindi nazo nta butegetsi nta bushobozi zindi zifite ariko igihe cyazo cyangwa cyari gifite igihe cyagenewe ni uko kuvuga bikomeye kwa ube gutuka iby'imana byatumaga bigomba kuza utereki kugira ngo kuzana igihe cy'iteka no ku murongo wa cumi na gatatu batubwira ngo guhanyuma ngitegereza ibyo neretswe n'ijoro mbona nahaje usa n'umwana w'umuntu aziye mu bicu byo mu ijuru aza umujyi umwe asanga wa mukuru nyir'ibihe byose bamumugeza imbere nuko ahabwa ubutware n'icyubahiro n'ubwami kugira ngo abantu b'amoko yose n'indimi zitari zimwe bajye bamukorera ubutware bwe ni ubutware bw'iteka ryose butazashira kandi ubwami bwe ni ubwami butazakurwaho twibuke yuko icyo twiga Daniyeli igice cya kabiri twabonye yuko haje ngo ibuye ryakubise cya kibumbano cyari kiri cya kibumbano kitwereka bwa butegetsi buzaburanga isi yose ngo byose biratumuka nk'uko ivu ritumuka mu miryango n'umuyaga ngo noneho mu bwami butazarimbu butazahanguka na rimwe ubwo bwami noneho ahangaha niho twongera batweretse mu gice cya karindwi cya Daniyeli kuri mu wa cumi na kane bwongeye kutwereka yuko ubwo bwami nanone bwari buzi bwa igihe umwana w'umuntu yaraje ari ku bicu ngo yagiye asanga umukuru nyir'ibihe byose noneho ngo ahabwa ubutware n'icyubahiro n'ubwami kugira ngo abantu n'amoko yose ba bandi ubutumwa mu bwa yotwe tubwiriza ubutumwa batubwira ngo mubwirize ubutumwa abantu bose mu ndimi zose amoko yose abo bose batubwa gutyo ngabo nanone ko abo ngabo nanone basabwa kugira gute abo bose b'amoko yose b'amahanga yose n'indimi zose zitari zimwe bagomba gukorera uwo mwami uwo ari we Kristo wari uhawe ubwo butegetsi ibyo ngiye twibuke twari kubaza ari ngo byari kuzaba ryari turagenda tugiye kurangiriza turagiye kubona yuko ngo
iyo urwo rukiko rwajyagaho nk'uko tubibonye muri Daniyeli cyo cyawo cya karindwi umurongo wa cyenda na cumi batubona yuko ngo uwo muhanuzi Daniyeli aravuga ati ko yakomeje kubona kureba maze abona batera intebe za cyami uwabaye w'ibihe byose aricara uwabaye w'ibihe byose cyangwa uvuga ngo nyiri ibihe byose aricara imyambaro ye yereranaga nk'inyange umusatsi we wasaga n'ubwoya bw'intama bwera intebe ye ya cyami yari ibirimi by'umuriro inziga zayo zagurumanaga nk'umuriro ibi ntabwo nshaka kugira ngo tujye kwimbika gusa bari kutwereka uko ibyo yari bimeze kujya muri kuba twagera dusesengura ijambo ryose angana naho byafata undi mwanya n'ikindi kigo ari ukwacyo gusa twumve yuko habaye hari umukuru nyiri ibihe byose yaraje afata intebe ahabwa intebe ye ahabwa intebe y'ubwami yaricaye ariko noneho imbere ye haturukaga umuriro utemba nk'umugezi abagaragu ibihumbi n'ibihumbi baramuherezaga uko bari ibihumbi bitabarika bahagaze imbere ye uko bari ibihumbi bitabarika imbere ye aho bose n'abari bashinzwe kugira ngo kumukorera kumuhereza urukiko rujyaho noneho ibitabo by'iby'abantu bakoze barabibumbura urukiko rujyaho ibitabo byanditswemo iby'abantu bakoze barabibumbura icyo tushaka kubona ahangaha ni uko umukuru nyiri ibihe byose ni Imana uko niko mu nzozi umuhanuzi yeretswe umunsi ukomeye kandi uteye ubwoba ubwo imico n'imibereho by'abantu bizanyuzwa imbere y'umucamanza w'isi yose kandi umuntu wese agahabwa ikwiranye n'ibyo yakoze umukuru wabaye w'ibihe byose ni Imana Data ibyo tubihamirizwa n'umunyezaburi nk'uko muri zaburi igice cya mirongo cyenda umurongo wa kabiri batubwira amagambo avuga ko ngo imisozi itaravuka utararamukwa isi n'ubutaka uhereye iteka ryose ukageza iteka ryose ni wowe Mana Imana niyo rero nkomoko y'ibyaremwe byose kandi ikaba isoko y'amategeko yose agomba gukoreshwa muri uru rubanza kandi abamarayika bazira inenge ibihumbi n'ibihumbi nk'abakozi n'abahamya bari muri uru rukiko abo bo ngabo tubona ibihumbi n'ibihumbi byari biri imbere ye ngabo ni abamarayika babandi batacumuye babandi n'ubundi bari kureba byose babandi bagenda bandika ibyo tubukora byose bareba imibereho yacu buri gihe cyose bishimira cyangwa se bakababazwa n'ibyo turi gukora bishimira ibyo turi gukora yabonaho ko turi gutsinda izo ntambara Satani aba yatugabyeho bakababazwa n'uko tubona noneho twaguye hasi Satani yatwicaye hejuru yatugize ibikoresho bye abo bwabo rero nibyo batubwira ngo iyo bari kumwe n'Imana muri iyo ntebe y'urubanza bari aho ngaho nk'abahamya ni abakozi kandi ni n'abahamya bari muri urwo rubanza kandi bari no guhamya ibyacu byose rero barabizi nuko rero aho batwereka ngo umwana w'umuntu kwaje ku bicu asanga umukuru nyiri ibihe agahabwa ubutware n'icyubahiro n'ubwami aha batwereka yuko aha niho Daniyeli avuga ngo yitegereje tubanza kubisoma mu mwanya ngo hanyuma yitegereza ibyo yeneretswe nijoro
mbona haje usa n'umwana w'umuntu aziye mu bicu byo mu ijuru azaba mu by'umwe asanga wa mukuru nyiri ibihe byose bamumugeza imbere nuko ahabwa ubutware n'icyubahiro n'ubwami kugira ngo abantu b'amoko yose n'indimi zose zitari zimwe bajye bamukorera ubutware bwe n'ubutware bw'iteka ryose butazashira kandi ubwami bwe n'ubwami butazakurwaho muri Daniyeli cya 7:13-14 niho amagambo tuyabonye twasomye niho twabonye biduhabiriza nuko batwerekana nuko ubu ukuza kwa Kristo kuvugwa aha ngaha ntabwo ari ukugaruka kwe kuri iyi si ntabwo biri kuvugwa aha ngaha ari ukugaruka kwa Kristo kuri iyi si mutibite kubera ko iki cy'urubanza twubanza kagenzuzi ni igihe cy'isuzuma ibyo tumaze kubibona ibyo twakoze byose kugira ngo none igihe suzuma nirangira umwanzuro ufatwa aha noneho niho batwereka yuko ko ubwo Kristo yaraje ku bicu yeretswe nyine ubwo bwami bwe ariko kugira ngo ubwami bwe bugereho ubwo azakuzira ngo abaze nk'umwami nuko abanza kugira gute kuranza kureba ba bandi nanone bazaragarwa nawe bazaba bagomba kuba bazamukorera ba bandi bazaba barakurwanya intambara nawe bazaba baratsinze ba bandi kuva ku gihe cya Adamu na Eva bakomeje kugenda mu ntambara barwana kandi bashikamye bakaba baneshi abo ngabo bose bagumye kugenda mu nzira nk'iriya bakamera nk'aberi n'abandi bakiranutse bose abo ngabo nibo bagomba ibyabo bigomba kubanzwa n'ubundi bikagaragazwa ari bo noneho Kristo agomba kubanza kuri iyo ntebe y'urubanza agomba kurengera izo ntoreze byarabirangiye akagira ate noneho koko akagaruka ibyo guca witeka ibingibi ni bya bindi ndumva narigeze kujya mbigerageza kubisobanura mu bundi buvugwenda yakumvikana cyane cyane nk'abanyeshuri bazi ukuntu hanyuma y'umwaka haba ikintu cya deliberation cyo gufata imyanzuro ku banyeshuri inama y'ikigo igaterana abarimu bakaba hari umwarimu ushinzwe ishuri runaka akaba avuga ati abanyeshuri banjye mwashinze dore uko byagenze akajya wagenda akaba yavuga bavuga buri bari gutanga imyanzuro akavuga ati rwose akaba yavuga yagira abavugana cyangwa se avuga ati uyu n'uyu dore impamvu ze neze akaba yavuga bamwe noneho bashobora kuburanirwa aho ngaho ariko icyo gihe amaze kurangiza uwo muhango icyo nama irangiye imyanzuro yamaze gufatwa n'inama y'ikigo baravuga ati ngaho mwarimu we dore ngaho vyana dore imyanzuro genda abangabo birukane abangaba bo baba kuvuga ngo ababo baba bemewe nicyo kiri gukorwa rero ubungubu kuva muri uyu mwaka w'1844 hari gusuzumwa ibye imibereho ye hatu yababa iyo mibereho ishobora kugaragaza abagize kwizera nk'uko abiri abo ngabo bashikamye mu nzira bemeye kugera mu mucyo w'Imana ibaha aho ngabo bakagira ati bakagenda bagera ku rugero baganabona ko mu kimwe bashyirwaho ikimenyetso twigarutse kuri ya magambo twasomye ya mbere ko ngo uwo marayika wa gatatu imwe mu nshingano mu murimo afite n'uwo gutandukanya ingano n'urukungu gutandukanya ibihande bibiri bigaragara bamwe ibyo by'agaciro bakwiriye kuraganwa na Kristo bagahara umwanya wabyo niyo rero twereka ko uguza kwa Kristo kuvugwa aha ntabwo ari ukugaruka kwe kuri iyi si asanga uwabayeho ibihe byose mu ijuru kugira ngo ahabwe ubutware icyubahiro n'ubwami azegurirwa ahabwe yereka ubwami n'icyubahiro n'ubwami azegurirwa ku iherezo ry'umurimo we w'umuhuza umurimo w'ubuhuza
ubwo turi kubona wa wundi uri kuburanira yarangije umurimo we nako yarangije intambwe ya mbere yo kuba igitambo aba none intambwe nanone yo kuba umutambyi yo kuba ari gutegura abo bana abo bose zo bazaraganwa nawe none yageze mu gihe cyo kugira gute cyo kujya kureba ba bandi bagomba gushyirwaho ikimenyetso cy'Imana abo ngabo bagomba kuraganwa nawe uwo murimo ugakorwa ryari ni muri cyagiye kuri ya ntambwe ya nyuma y'umurimo we ari kwikora nk'umutambyi mukuru wa wundi uvu kuvuganira abana b'Imana abo ngabo bose baba bakiranutse abo bose amazina yabo yayahize kuri wa mwenda yambara bitara pectoral uwo mwenda aba uri imbere abagenda yabashyizeho nyuma ariko hariho amazina y'abana b'Imana agomba kugira ngo bavugane agatambuka imbere y'intebe y'urubanza avuga ati abangabo n'abanjye abangaba n'abavugana baranyisunze none ndababuraniye ndabavuganira abangaba bazaragarwa nanjye ubwo bwami azabuhabwa ryari ubwami azegurirwa ku iherezo ry'umurimo we w'umuhuza uko niko kuza kuvugwa aha kwavuzwe mu buhanuzi ko kuzabaho ku iherezo ry'iminsi 2300 mu mwaka wa 2024 icyo gihe yarahawe ubwo bwami yerekwaga ubwami n'icyubahiro ibyo byose azegurirwa yuko nyine arangije umurimo we icyo gihe cy'urubanza gitangiye ni byari biri guhura na kiriya gihe n'iri tariki twabonye 22 z'ukwezi kwa 10 mu 1844 nk'uko byagaragaraga muri Daniyeli igice cya 8:14 biba by'umwe by'iminsi 2300 icyo gihe kirangiye ni ukuvuga ngo hari yari yinjiye yari agiye gutangira no uwo murimo wa nyuma nk'umuhuza wo kuvugana n'abana b'Imana uko uyu y'urubanza bitangiye nuko rero ntabwo rero icyo gihe afite kuba yagaruka nyine kuko ahubwo yari agiye gutangira wa murimo we wa nyuma w'urubanza kandi umurimo w'urubanza kuko nongera byibutse yuko bari barawigishijwe ko wagombaga kubaho n'ikintu n'ikigo cyari cyaratanzwe kera cyane iyo bwoko bw'Imana bwari buri mu butayu ni ukuvuga ngo uretse ko harabaye icyo kintu cyo kujijwa no kuba mu gihe cy'urujijo cy'urudubi bakebake ntibashobora gusobanukirwa ariko icyo kigo cyari cyaratanzwe ryari uburyo umucunguzi wacu uwo mucunguzi dutegereje uburyo azacungura abanyabyaha cyari cyaratanzwe kera cyane iyo ubwoko bw'Imana bwabaga bwari buvuga mu Egiputa buri kujyanwa i Kanani buri mu bayimekire bari mu butayu ubwo tubona muri cya gitabo cyo mu kuva mu gice cya 25 kuri 28 aho Imana yabwiraga Mose ati nyubakira ihema nzi mbane namwe muri iryo hema twabonye yuko ariho harimo icyo kigo cyerekanaga umurimo Kristo azakora arimo wo kweza no gutunganya akaza n'igihe cy'urubanza ni ukuvuga ngo kubera ko iyo nyigisho itari yarumvikanye neza niyo yatumaga n'ubundi bari bari kubora mu gihe cyo ku gihe cya nyuma bari cyagiye cyangwa mirere cyashyiraga bigagire biriga buriya gitabo cya Daniyeli cya Daniyeli cya 8:14 by'umweru ibyaratubwe by'imyaka 2300 ariho byatumaga bibeshyaga bakumva ko ngo Kristo azagaruka ntabwo rero Kristo yari kugaruka icyo gihe icyo uwo murimo w'iki umurimo we wa nyuma utaragira te utarabaho ari wo kuduhuza wo kutuburanira aricyo nongeye kubibutsa yuko ni ikigo n'icyo gihe abantu bakoraga bakajya biriya muri uwo murimo abarimu bakora wo kurubara wo gushungura bakaravuga ati aba nibo bakwiriye kwimuka abangaba ni abakwiriye kwirukanwa cyangwa se kiriya gihe cya nyuma nakoretse buri havuga ko ari igihe kiriya gihe cya nyuma bavuga bati abangaba barakwiriye barangije inshingano zabo baratsinze aba baratsinzwe ntabwo rero ko ari kugaruka kuri kwe ku isi
umutambyi wacu mukuru yari ashagawe n'abamarayika bo mu ijuru yinjira ahera cyane maze agaragara imbere y'Imana kugira ngo akore umugabane uheruka w'umurimo akorera umuntu. Ni umurimo w'urubanza rugenzura ndetse no guhongerera abantu bose bazasangwa ko babikwiriye, abo ngabo abandi bakwiriye kuzagaragarwa na Kristo. Ntabwo tufashe umwanya munini cyane, ntabwo twakomeza kujya kure, ahubwo ubutaha tuzahita dukomeza kuri icyo kigwa kitwereka ibyerekeranye, tuzahita dukurikira turebe ibyerekeranye n'ukuntu ibyo ibitabo byo mu ijuru nyine bibumburwa, niho tuzahera dukomeza iby'urwo rubanza rw'akagenzuzi n'abo ruzaba rureba, tubona ko bareba abazaba mu nzu y'Imana, niko nicyo kiba tuzakurikiza tuzareba. Nuko rero bene data, ndagira ngo aho tugereye aha ngaha dushobora kuba twasobanurira abantu yuko icyo gihe cy'urubanza kiri mu murimo Kristo agomba kudukorera. Uwo murimo Kristo agomba kudukorera wadukora mu kudukiza muri ya nama y'agakiza, icyo gihe cyari cyaragenwe kuko twabibonye twabihamirijwe, tukaba amateka yarabitweretse ko icyo gihe cyacyo cyari kigeze, ko ari ahantu n'ubundi dushobora kubibona ko ari icyo gihe cyageze, bityo noneho bigatuma dushobora gusobanukirwa yuko turi kugenda tugera ko ku iherezo rya byose. Kandi nanone tukongera tukibuka yuko hari ikigeragezo cyo kuramya nk'uko byabaye kuri bariya bagenzi ba Daniyeli igihe bari bari Babuloni, Saduraka, Meshaki na Abedenego, ubwo bashyirwaga mu itanura ry'umuriro babaza yuko banze kugira bate, banze kuramya ikibumbano cyari cyashyizweho ku itegeko ry'umwami Nebukadineza. Ibyo byose byari byabaye ku mikorere y'iki? Imikorere ya Satani. Kuko noneho kuri ubutumwa bw'amarayika wa gatatu duhabwa ubu ngubu, nabwo buri buri kubwira abantu ko batagomba kuzaramya inyamaswa n'igishushanyo cyayo. Ariko noneho kuri igice cya 13 cy'ibyahishuwe, tukaba twabonye ko ngo hari abazagira bati hari abazaramya inyamaswa n'igishushanyo cyayo. Abo ngabo bazayiramya ni uko ngo amazina yabo atanditswe mu gitabo cy'ubugingo. Kugira ngo amazina yacu abe yabo mu gitabo cy'ubugingo, ibyo tuzabibona muri icyo tuzakurikiraho, kuko muri bitabo byandikwa n'ibitwandikwaho nibyo bizaducira urubanza, ni nabyo bishobora gutuma amazina yacu amishwa mu gitabo cy'ubugingo cyangwa se agakurwamo. Nuko turusheho kusobanukirwa kandi tugira ishyaka nanone ryo gusobanurira abandi turi kumwe. Hari ikintu cyiza nabonye batwereka cy'uwitwa Filipo wagiye kureba Natanayeli ubwo Yesu yari kubatizwa, maze bamaze kuvuga ati Yohana amaze guhamya ati ngo uyu mwana w'Imana umwana w'intama y'Imana ikuraho ibyaha by'abantu, nawe ubwo ngubwo ariko yari abyeretswe barayika arabimweretsa avuga ati dore wa wundi wari utegerejwe imyaka myinshi cyane, imyaka arenga 400 yose batari bategereje, none ubwo umwami igihe araje Filipo nibwo nguyu yagiye kubwira Natanayeli namubwira ati rero tuburya wa wundi twabonye arimo bari kubatiza ati burya niwe wari utegerejwe, niwe mwami wacu. Ariko ngo Natanayeli ukuntu yabigenje we ngo yari ari aho ngaho munsi y'igiti
kwibaza atari ari kwibaza nkuko ari yumvise Yohana yabi bari bahabiriza ngo yaragumye aribaza atari kose koko kugira ibintu byaba ari byo none ngo Filipo aragenda aramubwira ati ngwino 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 ati burya burya wa wundi koko ni byari bigoye Filipo ko yajya bitari musobanuro wemwumvise ariko icyo aravuga ati ngwino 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 tujye kubireba neza tumusuzume ubu natwe tugeze aha ngaha hari ibintu byinshi tudashobora kuba dusobanukirwa neza ariko nubwo icyo tugomba gukora ni icyo kuba twavuga ngo muze twige muze turebe neza niba koko ibingibi ari ukuri cyangwa iyo nzara noneho n'inyota abantu baba bagize niho ngo marayika wo mu ijuru ahamagarirwa kugenda kureba uburyo abantu basobanukirwa bavuga ko ibasobanurira ubwo abereka mu byanditswe ngo ako kanya kimwe nuko nanone ashobora gukoresha umugaragu w'imana uri hafi aho ngaho cyangwa se yavuye na yekure akaza none koko agasobanurira abo bantu nkuko n'ubundi Filipo wundi nanone yaje kuzahamagarwa akajya guhura n'inkone yo muri Etiyopiya yari imaze gusoma Yesaya 53 aho basobanura byasobanura ibya Kristo ariko kubera ko atabyumvaga kandi afite inyota yo kubimenya Imana yahagurukije marayika abwira Filipo ati Filipo ihute uhure n'uriya mu Etiyopiya ugende umusobanura biriya bintu nguko uko Imana nanone ishobora kutuyobora mu buryo bwose ifite uburyo bwinshi cyane ushobora gukoresha tugire inzara n'inyota gusa n'iyo cyangombwa kandi twibuke aya magambo nanone tubona mu Bafilipi igice cya 2:13 ko Imana iraza igakomera ku mitima yacu iyo twemeye iduha ibikwiriye byashobora gutuma dushobora dusobanukirwa n'ibindi nuko rero bene data tugire iryo shyaka ryo gukunda ibyayo ubundi bindi twibiharire izaduha ibindi bikwiriye byose tuzarushaho kujya mbere ndetse n'abacu bose nabo turi kumwe abo bose bazagira inzara n'inyota yo kuza kwegera ijambo ry'Imana bazarushaho kugenda basobanukirwa Imana yo ni beze kandi bakomeze turushaho gusabirana dushyikirane kugira ngo iki gihe cy'urubanza kiri turimo dushyirweho ikimenyetso cy'Imana ntidushyirweho ikimenyetso cya Satani ntituye muri abo ngabo bazaramya Satani ahubwo amazina yacu ahamishwe mu gitabo cy'ubugingo nibyo mbasabira kandi nanjye nisabire mu izina ry'Umwami wacu Yesu mureke turangiriza aha ngaha dushimira Imana yacu kubwo yatuyoboye kandi yatubashishije kuba ibi byigwa birushaho kutugirira umumaro ibyo tuyibishimira nabyo nuko rero tugumye kugira ishyaka n'abacu aho bari hirya hino haba ari abacu ku buryo bw'umubiri haba ari abacu ku buryo bw'umwuka abo bose turushaho kubasabira ushimye data wera mana yacu kubwo ubu butumwa utugezaho iyi miburo yagutwibutsa uburyo urushaho kudusobanurira iki gihe turimo cy'urubanza ubiherewe icyubahiro data kuko nabwo utadutererana mu ntege nkeya zacu ugumya kutwoherereza ubufasha haba ari mu buryo tubona cyangwa se haba ari mu buryo nabwo tutabona ugumya kutwitaho turabyizera ibyo tuzi ko byose bizaba buri gihe cyose data turagusaba kugira ngo ugumye kudukomeza gukomeresha ijambo ryawe abamarayika wawe batuye hafi umwuka wawe wera data ugumye kutumurikira no kutwemeza ibyo tutasobanukira ibyo tugira mu rujijo ahubwo arusheho nanone kudutera izo mbaraga zituma turushaho kunesha ikibi no kurushaho gukiranuka turasaba nk'abana b'abantu ariko uri mu ijuru data ubuze ibintu byatugirira umumaro kandi bikwiriye buri wese
uzaraganwa nawe Yesu Kristo turagusaba mana data kugira ngo turusheho kubyongererwa uko mwezi kokeye turakwinginga tugushimira amaze abanywa bacu Yesu amen. Nuko rero abari kuri Facebook namwe ndabashimiye ubwo tuzogera ikindi gihe ku Imana izabishima tuzakomereza ubutaha mu buryo kugira ibihe byiza Imana yabone beze kandi bakomereze amen.